waba wibaza message ki ushora koherereza umukobwa buri nimugoroba zatuma agutekerezaho umunsi kuwundi birashoboka yuko uta umwanya utekereza uti nayahe magambo nshobora guforma mu byukuri agatuma uyu mukobwa anyiyumvamo uyu munsi rero ngufitiye message esheshatu ziragufasha cyane mu gutuma mu byukuri uyu mukobwa arara agutekerezaho ijoro ryose yego ukoresheje aya magambo mu byukuri uregukana umutima w'uyu mukobwa ntuzagiye mu buriri uryame utabyiye umukobwa ukunda uburyo ari uw'agaciro kuri wowe nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye na Dasha Kiza niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke uyu munsi rero nabateguriye message mu by'ukuri zizagufasha cyane mu gutuma umukobwa akwiyumvamo cya gihe agiye kuryama hari message rero mu by'ukuri abashakashatsi bashyize hamwe berekana yuko iyo abakobwa bazakiriye mu gihe cyo kuryama mu by'ukuri zituma bakwiyumvamo umunsi ku wundi birashoboka yuko aribwo ukimanyana n'uyu mukobwa izi message nabateguriye muri makeya ziragufasha cyane gutuma urukundo rwanyu rwiyongera cyane rufate iyindi ntera kandi niba mukorana n'uyu mukobwa mumaranye iminsi myinshi cyane urabizi yuko uyu mukobwa yifuza kumenya uburyo mwiyumvamo umunsi ku wundi natindiye rero reka mbahereze interuro ushaka kumwoherereza muri makeya zigatuma amenya yuko umutekerezaho kandi umukunda umunsi ku wundi dore ijambo rya mbere ryoroshye cyane ariko risobanuye ibintu byinshi cyane wamubwira uti ndaza kurara nkurota ijoro ryose iri jambo mu by'ukuri umukobwa uwo ari we wese iyo urimwoherereje mugoroba agiye kuryama bivuze yuko ukora umutekerezaho buri kanya iyi message ni nziza cyane kuba wayoherereza umukobwa kuko bimwereka yuko umunsi wawe wose mu by'ukuri ntabwo wabuze umunota na mukeya wo kuba wamutekerezaho n'ubwo bwose ugiye kuba uryamye nabyo urafata umwanya wo kumutekerezaho burya ngo inzozi zigaruka akenshi bitewe n'ibintu ushobora kuba twarebye cyangwa se twatekerejeho kumubyere rero kuraza kumurota mu by'ukuri n'ikimenyetso cyiza cyane kimuhamiriza yuko umwitaho kandi umutekerezaho umunota ku wundi message ya kabiri ahangaha wamubwira uti urakoze kuba untera kureba muri telefone mu by'ukuri bikanzanira inseko ku maso yanjye ijoro ryiza ibi bimwereka yuko wishimye cyane muri iyo couple yanyu iyi ni message nziza rero ushobora gukoresha mu by'ukuri ikamwereka yuko umwitaho kandi umutekerezaho umunsi ku wundi iyi ni message ahangaha wamubwira uti ntumva nshaka kumva ijwi ryawe cyangwa se kumureba kuri video mbere y'uko ujya kuryama iki ni ikereka umukobwa yuko mu by'ukuri ari special cyane ntiwibagirwe rero gukoresha iyi message kuko iragufasha cyane iyindi message ahangaha niba mukorana cyangwa se mushobora kuba mwahura wamubwira uti singiye ndota bucya mbone inseko yawe yes iyi ni message iryohera abakobwa cyane kuko ahangaha uyikoresheje mu buryo bwa compliment kandi compliment ni ikintu muri makeya gituma umukobwa agutekerezaho cyangwa se akuzaho cyane bitewe n'ayo magambo meza uba umubwira cyangwa se umutaka mu by'ukuri bimwereka yuko ari uw'agaciro cyane imbere yawe ikindi ahangaha iyi message ni kimwe mu bizamuhishurira uburyo umunsi mushobora kuba mwabana uburyo uzamwitaho uburyo uzamukunda yibona yuko mu by'ukuri ari special kuri ubu ngubu ndetse no mu bihe bizaza so iyi message ni nziza cyane kuba wayimubwira ukoresheje compliment mutaka yes iyindi message ahangaha wamwoherereza akishima cyane wavuga uti byakanshimishije yuko dukomezanya kuganira cyangwa se chat ariko ejo mfite akazi ngomba kuryama kano kanya yes guys iyi message umukobwa ijoro ryose bituma arara agutekerezaho kandi iyi message muri makeya icyo ushaka kuvuga imwereka yuko ufite confidence muri wowe
uzi impamvu uri muri uwo mubano mbese muri wowe nta games ufite kimwereka yuko uri inyangamugayo mu byo uvuga byose kimwereka yuko uri umuntu uvugisha ukuri yes iyo ni message rero nziza cyane wakoresha kandi yagufasha gutuma umukobwa abona yuko uri serious muri uru rukundo ufite gahunda n'intego yatuma ukomezanya na n'uyu mukobwa yes message ya nyuma ahanga wamubwira ijoro ryiza ukongeraho urugero ushobora kumwita sheri shushu bebe you know ushobora gukoresha buki hari amagambo menshi cyane ushobora gukoresha muri makeya asa nkaho amutaka cyangwa se amwereka uburyo umwiyumvamo sibyo so koresha iryo jambo mu gihe urimo uramusezera kuryama ubundi ushyireho emoji yerekana urukundo yerekana se umutima yerekana se kuri happy ya yerekana se kumumisinze yes iyi ni message nayo ituma umukobwa arara agutekerezaho ijoro ryose yes so nizo message rero nari mbafitiye muri makeya zituma umukobwa arara agutekerezaho ijoro ryose iyo uzikoresheje nibura imwe ku yindi ntabwo uzandika zose ahubwo ukoresha nibura imwe ku yindi kugira ngo bigufashe gutuma agutekerezaho ijoro ryose ngizo message rero nari mbafitiye nizera yuko ziraza kubafasha mu by'ukuri wibuke ukoreshe ya ku nshuti zawe Facebook ndetse WhatsApp n'ahandi hose kugira ngo iyi video ifashe n'abandi nk'uko nawe iraza kugufasha yes turi kumwe rero imana ibarindaho muri hose kandi naho ubutaha ciao ciao bye bye.